Action! Action! Aya mashyamba. Ndumva ngo ni Nyandungu Pariki. Aha ni heza. Ni heza pe. Kumbe ni hano bita Inyandungu. Aha niho bita Nyandungu Pariki, ariko nanjye twinjiye ariko sinamenya. Nese turasubira he? Ahubwo se ko naherutse mbona twinjira ahantu hari imihanda myinshi, turasohokera he? Hano we. Turasohokera he yuri? Ndabizi se. Eh? Hano imihanda imwe ikagenda gutya, ntaho uzava. Umwe uragenda gutya, undi ugakata gutya, undi, ariko hari ahantu naciye, twaciye, nibuka. Bose urahibuka. Nimba buretse ntegereze. Baza bariya bantu. Buretse gatoya, reka tubaze bano bantu. Salama. Ah, fresh fresh. Biracamo none se twayobeye, hano hantu ni hehe? Ahangaha. Njye reka nkubwire, nzi ko ari parisi Nyandungu mperuka ninjira, ahubwo twari tuzi ko tugiye Natwe tuba tugiye kubayoboza. Tuba tubonye abo tubaza. Namwe ntabwo muhazi. Ntabwo tuvuye, aba bantu ntibarijijisha ahubwo ni uko Twabuze. Kigali ntabwo basigaye bayobora umuntu. None se mwitwaje nyimbo ntabwo tahaza ahangaha? Ni ukuri kuri Mwebwe murahamenye. Dukorera mu byaro bya kure hirya iyo ngiyo, ntabwo tuhaje natwe. Ubu ndarenze ko ndi buhemu n'abantu, ko njya mbibona kuri televiziyo nkabonamo abasitari. Komeze n'ubundi ntabwo. Si mwaturwanyeho? Mugende. Mwadufashije koko. Turabafashe twebwe tuzi. Nimudutanga. Ntabwo yiruka, twigendere mwana, twigendere. Mugende mwese. Ahantu hose ndagenda amacira, ubu hano ndahabonye. Twigendere twebwe, natwe turahamenya we. Mutaka twigendere. Nashyiraho ikimenyetso. Twe tubuze abo tubaza.